murakoze ariko mutubganire mu dugudu wacu bamutusubize turamushaka turamukeneye nungu yenda hari n'akabazo mfite kankemurira kampfanye dore ubu ngubu mfite inzu hariya inzu yanjye amazi agiye kuyijyana mbese nari navuze n'ukuntu nashyiraho ibati ntamubajije najyaga mubaza mu rugo nagira hari ibiti byo hari ibiti by'avoka arangije arambwira ngo neza ETF umurenge ngo umwohereje muri ayo masaha ETF umurenge ahita ampamagara ngo ninkingurire ngo umupolisi ngo aranshaka kubera ko nabonaga ntamuzi nanga gukingura nanze gukingura arambwira ngo n'ubundi ngo baraharara ngo cyangwa ngo urugi barurase nuko njyewe nitwa Dusabimana Pelagia ntuye muri Ruhango aba nyine hano ndi ni wanjye umuyobozi w'umudugudu wanyu ngo bimeze bite amakuru ufite na yahe amakuru ufite ni uko twabonye bamurenganya akamufunga tukabigwa kimufunze tukagira ikibazo nta kintu twigeze tubona cy'icyaha yigeze akora kuva babona uko angana n'umukecuru nta ribi ari umwana mwakira neza ari umuntu mukuru mwakira neza mbese urenganya akamurenganura nta kibike ahubwo twararize twageze agahinda biraducanga tuyorwa icyo umuntu wacu umudugudu wacu abaye yari yabaye iki baramufunze bigeze kumufata baramujyana tuyorwa icyo akoze mu minsi mike yaba itamugarura ariko ngo yaragarutse ngasanga ngo baramweguje numva ngo baramweguje hari undi mugabo usibye ko mwageze ntagike numva ngo bashyizeho ariko rero ntago mbizi byimvaho ntago mbizi byimvaho rwose nuko byumva mu magambo ngo harundi wamusimbuye ariko ntago mbizi byimvaho ahubwo tukavuga tuti mudugudu wacu ararengana bamukureho iki kintu bamukureho ni nk'igiki tukabura aho twabariza mfite aho nabariza nanjye nabaza n'abandi tuganira bose twabaza kugira ngo dukureho mudugudu wacu ni mwe mwamutoye mudugudu twaramutoye nta kibazo njye cyasaba nuko batugira neza bakadusubiza mudugudu wacu tukagumana mudugudu wacu akatuyobora nuko ngo abaturage bano ntabwo muzi agakino kakino ntabwo muzi agakino kakinwe kugira ngo umuyobozi aveho ntabwo tuzi twabibonye gutyo murakoze cyane murakoze ariko mutubganire mudugudu wacu bamutusubize turamushaka turamukeneye nungu yenda hari n'akabazo mfite kankemurira kampfanye dore ubu ngubu mfite inzu hariya inzu yanjye amazi agiye kuyijyana mbese nari navuze n'ukuntu nashyiraho ibati ntamubajije najyaga mubaza mu rugo nagira hari ibiti byo hari ibiti by'avoka ubwo ngubwo gitifu yigeze kuza abwira nk'icyo giti ngo ajya gikonda kijya kiva hejuru y'inzu yanjye none ibiti biri hejuru y'inzu voka zihanukiraho abana umwana tubana ni umurwayi agahabuka mbese umwana akanasara rwose kuko se ngo ni umurwayi mbese ubu ngubu nabuze nanjye wandenganura ariko yajya kuba akiriho ubu ngubu namubwiye ikibazo akagikemura ko namwiyambaza akaza akankemurira n'undi wese niba mbyumvise neza ubu atari kuyobora hari serivisi ziri kwangirika ziri kwangirika nyinshi cyane hari n'abandi bagenda babirangira tuganira nk'amacuti yanjye akavuga ati twabuze uko tugira n'uyenda afite nk'ikibazo iki n'iki twabuze udukemurira uriya niwe wadukemuriraga uwo nguwo uriho rw'ikitiro ntabwo muzi neza nsimbi sindanamubona ngo uriho n'iki ngo hariho uwo bashyizeho njye numva ko ari ikitiro nta nubwo ndanamubona nta nubwo namuzi nta nubwo yatwiyeretse ariko umudugudu wacu watugiriye neza wadusubiza umudugudu wacu twongeye kubashimira murakoze namwe murakoze cyane mugende mutuvugane rwose umudugudu wacu agaruke nitwa Kanyarutoki Dieudonne hano mu Musanze ni mu mudugudu wa Ruhango mu kagari ka Ruriba mu murenge wa Kigali akarere ka Nyarugenge uri umuyobozi w'umudugudu wa Ruriba umuyobozi w'umudugudu wa Ruhango
mu kagari ka Ruriba ngo ubuyobozi bwakugabyeho igitero masaha y'igicuku bimeze bite ku itariki 8 z'ukwezi kwa 12 muri 2019 iwanjye nari ndyamye mu nzu saa 7 za nijoro yakumva numva abantu barakomanze bamaze gukomanga sinakingura nuko bakomeza gukomanga cyane ndabyuka njya mu rugi ndareba nsanga ni umupolisi umwe arambwira ngo nimbyuke ngo nze tujye mu kazi mubwira ko ntajya mu kazi koko nari ndwaye arangije arambwira ngo neze tifu umurenge ngo umwohereje muri ayo masaha eze tifu umurenge ahita ampamagara ngo ninkingurire ngo umupolisi ngo aranshaka kubera ko nabonaga ntamuzi nanga gukingura nanze gukingura arambwira ngo n'ubundi ngo baraharara ngo cyangwa ngo urugi barurase nuko ubwo nanjye nanga gukingura mpamagara abandi bayobozi baravuga bati ibyiza no kwakingura mu gitondo nimba bagushaka ni nako byagenze baraharaye mu gitondo saa 12 ZTF umurenge nawe araza no kuri inkeragutabara barambwira ngo barakeka ko iwanjye harimo amabuye y'agaciro 120 bati uratwemerera ko twagusaka ndangije ndababwira nta kibazo rwose ntimwansaka ariko ubwo nkikingura uwo mupolisi yahise anshyiraho amapingu abaramfunze barasaka yewe niyambaza n'umunyamategeko araza arampagararira basaka nawe ahari nta namanda bafite turabemerera kuko ntacyo nikekagaho barangije barasaka amabuye barayabura hose no mu nzu z'abapangaye baba iwanjye hose amabuye barayabura kuko hari haje n'umuyobozi wa RIBO aravuga ati rero uyu mugabo ni umwere ni mumukoreho amapingu mu mwihorere bakora inyandiko mvugo ivuga ko bakekaga ko harimo amabuye y'agaciro bakaba bayabuze nuko wa RIBO aravuga ati nimumureke yigire mu mirimo ye ZTV umurenge aravuga ngo hoya ngo nimumujyane ngo mumukoreshe ngo inyandiko mvugo ngo yuko ngo mu mudugudu we ngo hakorwamo ngo amabuye y'agaciro ngo akaba akoramo n'abana nuko umunyamategeko aravuga ati se ko ari ku cyumweru mwaretse tukazaza ku wa mbere ZTF arabyanga niko kunjyana gutyo ngezeyo bahita bamfunga uti baragufunga bagufungiye ku station ya polisi bagufungiye bamfungiye kuri station ya polisi ya Kanyinya ikorera Kanyinya ya Kigali ikorera Kanyinya bagufunze wamazemo iminsi ingahe namazemo iminsi 7 ko namazemo 5 ya RIBO y'ubugenzacyaha ngeze mu bushinzacyaha bahita bandekura bavuga ko nta bimenyetso bihari koko bari bansatse bamburana ibyo bankekagaho ni gute se bagufunze kandi utubwiye ko umuyobozi wa RIBO cyangwa se umukozi wa RIBO yakubwiye ko uri umwere kuki yongeye kujya kugufunga nanone ZTF yahise avuga ngo nibanjyane ngo kuko ngo nasuzugwe n'inzego z'umutekano ngo nanze no gukingura n'injoro ngo icyo nacyo ni icyaha kugira ngo abadukurikiye babyumve neza ZTF umurenge ndumva ariwe wabaragufungishije nanjye ndamya ko ariwe wamfungishije kuko bamfashe ku itariki 8 ku itariki 10 haciyeho umunsi umwe gusa yohereza umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ngo aze mu nteko y'abaturage ngo kunyeguza ngo koko ngo ntabwo nkiri umuyobozi kubera ko mfunzwe ibyo byavuzwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Ruriba witwa Hategeka Godanse avuga ko yatumwe n'umuyobozi w'umurenge ko yaza mu nteko akabwira abaturage ko kubera ko mfunzwe bagomba kunyeguza ni nako byagenze navuyemo komeza n'ubundi mirimo yanjye yo gukorera ubushake abaturage baraza mbaha serivisi mbahaye mbohereje ku kagari banga kubakira ngo nibagende ngo basa barebe ushinzwe umutekano ngo niwe wansimbuye ubwo ubuyobozi bwaramaze kugufunga bamaze kugufunga barakweguza bamaze kweguza bashyiraho undi muntu abaturage batatoye basizeho undi muntu abaturage batatoye
ngo abariwe uyobora umudugudu n'ubundi yari asanzwe anyungirije ashinzwe umutekano baravuga ngo nabikore byombi kugeza na n'ubu ngubu. Ku giti cyawe urabona ari iki kibyihishe inyuma? Ku giti cyanjye ikibyihishe inyuma icya mbere ni akarengane, kuko no mu mudugudu nyobora uyu wa Ruriba, uyu mudugudu wa Ruhango mu kagari ka Ruriba, nta kirombe na kimwe kirimo, nta bucukuzi bw'amabuye bukorerwamo. Mbona rero ikibyihishe inyuma ari akarengane abayobozi bagenzi banjye bankoreye, harimo umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge ari nawe wakomeje gutegeka ko mfungwa, ndetse n'umuyobozi w'akagari waje kunsebereza mu nteko ko ntari inyangamugayo kubera ko mfunzwe mu gihe nari nkigenzwaho icyaha kitaranampama. Ariko se ako karengane ko umuntu yakibaza ngo ashingiye kuki? Akarengane ukaba gashingiye kuki kugira ngo gitifu umurenge kwanjye bigende gutyo agufungishe wakagari? Nta kintu se umva wenda ari nk'akantu waba ukeka ko kakuriye ayo makimbiro? Uko bisanzwe muri izi nzego z'ibanze ibintu nk'ibyo bikunda kubaho iyo abantu bakorana, ntibabura ibyo badahurizaho. Nk'ubwo nari maze iminsi mvuganira abaturage ku kintu kijyanye n'amafaranga ya VIP, mbabwira ko amafaranga ya VIP iyaje ajya gukoreshwa mu yindi midugudu, kandi natwe umudugudu wacu ukeneye iterambere, harimo imihanda igomba gukorwa. Bakavuga ko rero ko mbasuzugura, mbona ari nk'icyo cyabiteye. Ikindi ni uko muri uyu murenge wa Kigali ahari ibirombe bicukurwamo harazwi, ahubwo ntabwo baba bashaka kugira gute kubigaragaza. Baba bashaka kubigaragaza ni nko kuyobya uburari, kuko uhereye hariya hubatse uruganda rwa Roka rwakoraga iby'amabuye y'agaciro, niho hari ibirombe mu mudugudu wa Ruriba n'uwarya Makomari. Abantu baba bakora ku mugaragaro, nyamara abo ngabo ntabwo bajya gufatwa. Ari ba nyirayo masambu akorerwamo, ari ababikora ntabwo bajya gufatwa. Hari abo bakingira ikibaba, kuko ibirombe aho biri haragaragara. N'ubu rwose mugiyeyo mwabona ko imisozi abantu bayimaze bacukura, kandi ni nacyo navuze mu bugenzacyaha n'ubushinzacyaha bakagombye guhamagara ba nyira masambu ndetse n'ubuyobozi bw'aho ngaho, kuko ibintu bikorwa ku mugaragaro. Umuntu yakongera kwibaza kuba gitifu akugereka amakosa nk'ayo ngayo bikagira nabi kuviramo n'igifungo, kandi ukora imirimo y'ubukorerabushake, wowe ibintu byakira ute, ubitekereza iki? Ibi bintu ngewe byarambabaje cyane iyo umuyobozi akorerwa akarengane, nta n'uko ushobora kugaragaza akarengane kawe nyamara k'abaturage nyamara nawe ubwawe urimo urarenganywa. Nkaba numva ko rero rwose mwatuvuganira cyane cyane muri iyi mirenge yo mu nkengero z'umujyi, abagitifu bakunda kwishyiriraho amategeko. Nk'ubwo banyeguje mu buryo bunyuranyije n'amategeko, itegeko rivuga ko umuntu yafunzwe amezi atandatu aribwo atashobora kuyobora mu nzego z'ibanze. Ariko wakwibaza ati umuntu afunzwe ku cyumweru, kwa kabiri bahise bamweguza, uhita ubona ko ikibyihishe inyuma ari uguheza umuntu mu buyobozi, nyamara imirimo dukora ari imirimo y'ubukorerabushake. Nyamara abaturage bo mu gihe baba bifuza ko twakomeza kubayobora tubaganisha ku iterambere, kuko umudugudu nk'uyoboye imyaka icumi, iyi manda ni iya kabiri, kandi mbana neza n'abaturage. Ndetse hari n'amateresifika y'ishimwe nabashije kubona y'amarushanwa twabaga turimo mu rwego rw'imidugudu igize akagari ka Ruriba umunani. Maze imyaka icumi uyobora uyu mudugudu? Maze imyaka icumi nyobora uyu mudugudu, niho ntuye, nta kibazo. Abaturage nibo bagutoye? Abaturage nibo bantoye, iyi manda ni iya kabiri. Abaturage bangirira icyizere, abaturage tubana neza nta kibazo. None abayobozi bashizeho undi muntu, abaturage se nibo bamutoye uwo muntu uriho? Abaturage
uwo muntu uriho bari bamutoreye umutekano ubuyobozi bwo buraza bumuha umudugudu ndetse ubona ko abaturage batanabyishimiye kuko harimo no gusiragizwa iyo umuturage aje akaza kureba umuyobozi w'umudugudu yitore akamwaka serivisi umuyobozi w'umudugudu nawe akamwohereza ku kagari yagerayo ubuyobozi bw'akagari bukamusubiza inyuma ngo uwo wagiyeho ngo ntabwo ari we usanga harimo gusiragiza abaturage kandi atari byo abadukurikiye babyumve neza iyo umuturage aje akagusinyisha akazana ibyangombwa nk'uko bisanzwe mutangira ku muyobozi w'umudugudu arabigira ku kagari umuyobozi w'akagari kanga gutera ukashingo umuntu abisinyo ntago byemewe arabyanga ngo ntabwo byemewe ahubwo ngo nasubireyo ngo arebe ngo ushinzwe umutekano ngo niwe basizeho ngo abe ngo umukuru w'umudugudu ukabona ari serivisi itanoze mu gihe mbona ko harimo gusiragiza abaturage nabo barimo barinubira iyo serivisi bamaze n'iminsi bavuga ko hazaba inteko y'umurenge ukaza kugeza ku butumwa abaturage kuko abaturage ntabwo bishimye hamaze kuba inteko ebyiri bazisubika akaza umuyobozi w'akagari avuga ko umuyobozi w'umurenge atabonetse ndetse abaturage no ku muganda rusange bari biteguye kubibaza muganda twakoranye na nyakubahwa minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu ariko kuko umwanya wabaye umutoya ntihabeho umwanya w'ibibazo ariko abaturage urebye muri rusange barababaye kubera kwitorera umuyobozi bakabashyiriraho uwo batatoye ibyo ngibyo byakugize zingaruka byo gufungwa birumvikana no kuba bakweguza mu buryo bunyuranyije n'amategeko icya mbere ni uko byangizeho ingaruka ku muryango wanjye abana banjye ndetse n'umudamu wanjye barahungabanye kuza muri icyo gicuku cya nijoro bagakubita no gusaka harimo ibintu byononekaye baterera ibintu hejuru muri parafu hose bajyamo harimo ibintu by'ibikoresho byononekaye ndetse no kuba naragiye hariya nkafungwa nyamara naragaragara ko ibyo bankekaga banguye igitumo ntabyo mfite nta n'ibyo nkora ndetse namwe mwana baza no mu baturage nta mirimo y'ubucukuzi nta sambu ngira icukurwamo amabuye nararenganye mu buryo bugaragara inzego z'ubuyobozi ko zubakitse mu iki gihugu ntabwo zigarukira ku kagari no ku murenge izindi nzego zisumbuyeho ni iki uzisaba izindi nzego zisumbuyeho icyo nzisaba nk'uko ubushinjacyaha buba bwarandenganuye bukabona ko ndi umwere nabo bari bakwiye kujya bamanuka bakegera muri iyi mirenge harimo muri iyi mirenge y'icyaro harimo ibibazo by'akarengane nk'uko umuntu akaza agafatwa agafungwa nta kintu kigaragara kimufunze kigaragara nk'igihanga aba numva rero nk'uko igihugu cyacu ubuyobozi bwacu bwiza bw'igihugu bwashyizeho gahunda yo kurwanya akarengane bakomeza kwegera iyi mirenge igaragara nk'iy'icyaro kugeza ubu nta mpungenge z'umutekano ufite impungenge z'umutekano ndazifite kubera ko iyo abantu baguteze umutego nk'uwo nguwo bakabona udafashe baba bafite indi mitego bagutega ku buryo ubu mfite impungenge z'umutekano wanjye nsigaye nataha kare ndetse nkaba narandikiye n'umuyobozi w'akarere ka Nyarugenge nishinganisha nanamugaragariza akarengane nakorewe uti ntaha kare kugira ngo umutekano wanjye nkubungabunge utekereza ko haba iki ntekereza ko ubwo abantu baje nijoro mu gicuku cya nijoro cya saa saba bakaza bakankomangira sinkingure bikaba no mu byo bandeze bivuga ko nasuzugwa inzego z'umutekano nshobora gutaha nkasanga nk'abantu bantegeye mu nzira bigatuma rero umutekano wanjye mbasha kuwirindira nkataha kare ubu noneho bigiye mu itangazamakuru ho nta zindi mpungenge ushobora kuba ufite z'umutekano none kuba amabanga yabo yashize agaragara niko nabivuga byo ntabwo ubona ko bashobora kongera kugira nabi nta kibazo mbibonamo kubera ko itangazamakuru ni ryiza cyane rivugira abaturage naho bijya bigaragara ko umuntu yatanze amakuru nyuma
akaza kumugiraho ingaruka bamaze iminsi bigisha ko umu gutanga amakuru ari uburenganzira bw'umuturage nkaba rero nta mpungenge mfite kandi naramaze no kwishinganisha ku buyobozi bwisumbuye bw'umurenge kuko ubuyobozi bw'umurenge nibwo bwandenganyije nkaba numva nta mpungenge mfite turagushimiye murakoze cyane teni kabiho kishantari ntuye hano nyine ku muyobozi yari umuyobozi wacu umuyobozi uyoboye umudugudu wanyu muri kigeni nde yitwa Emile nuwo agateganya ariko wacu ntabwo nyine baramufunze bamuzize ubusa bamuzize ubusa gute nyine ba kuko ntabwo twigeze tubona akorera mu mabuye nta n'ikindi kintu turabona akoreramo byerekeranye n'amabuye ibyo byo kuvuga ko amabuye se ashinjwa mwabibwiwe nande mwabikuye nibyo bamubwiraga nyine ngo nakingura ngo acuruza amabuye bari bamubwiraga abo bantu bamushinzaga baje kumusaka mu masaha y'ijoro wabimenye ute nabimenye kubera ahamagaye mushiki we kuri telefoni mushiki we nawe arambwira ati mpamagaye ngiye kwa papafisi ndumva barimo ngo abantu barimo baramukomangira ntazi abari bo bamubwira ngo nakingure ndamubwira ati genda urebe nyine ari mu masaha yasangaha ubwo hari mu masaha ya saa munani zishyira saa cyenda nyine z'igicuku wumvise abantu b'abayobozi basanzwe bakora na mugenzi wabo bamugabaho igitero muri amasaha y'igicuku wowe ufata ute naravuze se mana azizi iki ko nta kintu turabona aduhohoteraho naki azizi iki nyine niko nibwiye ku mutima wanjye ubundi basanzwe abayoboye neza atuyoboye neza cyane nta kibazo dufite mu mudugudu wacu yemwe n'ahandi hose nta kibazo turamwumvaho hirya no hino amakuru y'uko yegujwe atakira umuyobozi mwabwiwe nande tubona nyine atakiyoboye atatuyobore kuko hari n'abaherutse kuza kutwishyuza umutekano tubona siwe none se kuba atakiyobora mwabyakiriye mute ngo abaturage asanzwe ayobora mwabyakiriye nabi kubera nyine umuyobozi wacu twamubuze urakoze ndewe ndi perezida w'inama njyanama kagari nk'uko babibabwiye cyangwa niba hari undi babibabwiye ntabisubivuga yego hanyuma inama njyanama kagari buriya abanyamakuru mumenya uburyo inzego zikora duterana rimwe mu kwezi yego buriya inama njyanama twayikoze mu ntangiro z'uku kwezi kwa mbere hari haciyeho igihe gitoya hari yaregujwe yari afunzwe by'agateganyo yego mu icyo gihe dukora inama njyanama ntawe ugeze atushyikiriza icyo kibazo cyiwe ngo tugisuzume mu nama njyanama cyane ko yaranafunguwe amakuru nari mfite ni uko yari ari gukurikiranwa na parike afite iminsi bamuhaye yo kwitaba yego rero iyo umuntu arimo gukurikiranwa n'ubutabera ntekereza ko ubutabera ari igihe kigera dosiye ye bakaba barayikingura cyangwa se bakanayikiriza urukiko ibintu byacyo nta amakuru mfite ariko nyafite nka inota nyine ntabwo nyafite nka njyanama ni uko dosiye ye ishobora kuba yarakinguwe n'ubushinjacyaha ariko umurenge ndi kuvuga ngo umurenge kuko nta barwayi ofisho twigeze tubona ko inama y'umutekano w'umurenge ishobora kuba yari yamuhagaritse by'agateganyo mu gihe inzego z'ubutabera zikora iperereza ku byo bamukekaga we rero kuko dukora inama rimwe mu kwezi iyo duherutse gukora twayikoze mu kwa mbere ikibazo cye twari tutaragishyikirizwa turatekereza ko tuzakora mu kwa kabiri abaye afite ikibazo cyangwa n'undi uwo ari we wese ubwo nibwo ku murongo w'ibyigwa twicara tukagisuzuma ariko ntekereza yuko cyatangiye kututumba mu baturage kuko buri nama njyanama abajyanama numvaga umwe mu bajyanama bo mu mudugudu we yifuza yuko mu ngingo twazaganiraho ikibazo cy'icyazagaruka kuko abaturage barimo bibaza ubwo rero
rero numva Noneho we avuga ko yaba yararenganyijwe namwe niko mubibona kurengana karengane muri ya nicyo umuntu akorerwa kinyuranyije n'itegeko cyangwa se uburenganzira bwe njyana ngo sindibona muri urwo rwego kuko buriya niba umuntu yari yafashwe yafunzwe n'urwego ntekereza ko rugufitiye ububasha gufata umwanzuro ko ahagarikwa ngo baba bamuhagaritse akagira umusimbura by'agateganyo sindibonamo cyane nk'akarengane ahubwo wenda ikibazo cye gishobora kuba cyaratinze gusuzumwa no kumusubiza ku mwanya ariko nanatekereza ko urwego rwamuhagaritse by'agateganyo ubwo ndatekereza yuko narwo rurimo rubitekerezaho kugira ngo rube rwamusubiza nyuma yo kubona yuko dosiye yakinguwe ntekereza yuko bari mu nzira yo kumusubizaho usibye yuko icyo tubereho nk'abavugizi b'abaturage natwe igihe cy'inama njyanama nikigera bitari byabaho abajyanama baturuka mu mudugudu we bakakigaragaza nk'ikibazo tuzakora ubuvugizi ni ukuvuga ngo nka perezida nk'inama njyanama y'akagari ka Ruriba ntabwo mwigeze mushyikirizwa ibaruwa ivuga ko ihagaritse by'agateganyo umuyobozi w'umudugudu halo nari mbabajije ngo niba mbyumvise neza nka perezida w'inama njyanama y'akagari ka Ruriba ntabwo mwigeze mushyikirizwa ibaruwa y'ihagarika by'agateganyo by'umuyobozi w'umudugudu wa Ruhango oya ntayo twigeze dushyikirizwa nanatekereza yuko bishobora kuba ntari inyandiko yabaye kuko amakuru nakiriye ni uko abagitifu b'akagari n'abayobozi bo ku murenge bashobora kuba baragiye mu nteko y'uwo mudugudu bakabivugira mu mudugudu ariko sinamye ko hari inyandiko yigeze iba yuko niba yaranabaye ariko inama njyanama ntayo twigeze tubona okay murakoze cyane mwatwibutsa amazina n'inshingano uvuga ko bashyira amajwi ko mwamweguje mu buryo bunyuranyije n'amategeko ugashaka kumva icyo mubivugaho uburyo bunyuranyije n'amategeko uyu Bwana Kanyarutoki avuga ko mwamugezeho n'inzego z'umutekano mu masaha asa n'akuze muramukinguza twari turi kumwe njyewe niko yakubwiye se yego birakubwiye ntabwo aribyo rwose inzego z'umutekano zamugezeho yego yanga kuzikingura kandi basanzwe bakorana ko namuhamagara akabakiburira ndamuhamagara yanga kwitaba ahubwo akarenga agahamagara abantu abandi bantu barampamagara babwira icyo bamushakira yanga gufungura inzego zifitiye ububasha ziramugeza mu gitondo abyutse hanyuma mu buryo bwo kumubaza haza ubugenzacyaha yego hanyuma ubugenzacyaha bugira ngufi burakora akazi kabwo baramutwara yarakurikiranyweho iki ubucukuzi bw'amabuye n'amabuye y'agaciro mu kajagari ibindi rero numva ntabibaza noneho izo nzego nawe ibyo avuga ibyo nibyo avuga se ibyo avuga ntabwo ari byo none se kuba yaregujwe atakiyobora byo bimeze bite nyine
byagaritswe byagateganyo nimba ari umuyobozi wabwire gukorana n'izindi nzego hanyuma bajije bamusaba akanazisuzugura ahubwo kugira ngo zigirire icyizere basanzwe bakorana ahubwo akajya ahamagara kandi natwe ari umuntu dusanzwe dukorana akadusuzugura twabonye iyo myitwarire nanone idahwitse inama y'umutekano intego y'umurenge ibimuhagaritse mu nshingano ze. Mwarimu tubwiye ko yahagaritswe by'agateganyo nibyo? Nibyo. Nuko bizagira wenda bizagira akomeza ayobore by'agateganyo hanyuma ubwo ngubwo inzego zifitiye ububasha bazamufatira icyemezo bashingiye kuri iyo myitwarire nk'umuyobozi. Abaturage batubwira ko umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari yasomye ubutumwa bw'umurenge mu ruhame mu nama ababwira ko ubutumwa bumeze gute bwavuye hehe ngo bwavuye ku murenge bwa ko mweguje uyu mugabo uyobora umudugudu yabusomye se twabwanditse ko ari icyemezo cyafatiwe mu nama y'umutekano itaguye niko abaturage batubwiye ariko ibyo bababwiye ntago aribyo. Ikibyo ni kimwe n'ibyo ngibyo wari umuyobozi n'ababwira ntagari nicyo gituma nyine mwavuganye natwe kugira ngo tubabwire ukuri uko kumeze. Yego. Okay, ubwo ntabwo twanzure ko ari iby'agateganyo akiri umuyobozi yuko cyagitumye tunabahamagara yuko ngo abaturage bari kuza gusinyisha impapuro ku muyobozi w'umudugudu ariko umuyobozi w'umudugudu nimba yarahagaritswe by'agateganyo hari umusimbura na l'administration n'est jamais absente buri gihe nimba hari umuyobozi wari uri mu nshingano akaba hari icyemezo cyafashwe kuri we ari n'umusimbura komite nyobozi y'umudugudu igirwa n'abantu batanu nimba umwe abaye ahagaze by'agateganyo hari ushinzwe umutekano umusimbura n'icyo gihe isifu w'akagari ababwira icyo cyemezo cyafashwe kubera kuri iyo myitwarire y'uwo muyobozi hari uwo yababwiye ugomba kuri interime. None se ko icyaha kitamuhamye kuki yahise yirukanwa ku kazi ariko nakubwiye kereka nimba utabasha kunyumva nanjye nakubwiye by'agateganyo ashobora gusubiraho kimwe n'uko adashobora gusubiraho bitewe n'urwego rubifitiye ububasha mu gihe rwabyanze. Hari ikindi yavugaga ko yatubwire ko ari wowe wamufungishije kiriya kivugaho iki inde uyu muyobozi w'umudugudu inde wamufungishije wowe inde wamubwiye se ko gusuzugura inzego bakorana ntabwo ari njyewe barabeshya kubera njye ntabwo mfunga ese nimba akorana n'inzego z'umutekano komanda wa sitasiyo akaza akamwibwira ati ni njyewe kanaka fungura bitewe n'amakuru akumugwa akanga agasuzugura itifu w'umurenge akamuhamagara izindi nzego zikamuhamagara akanga agasuzugura. Iyo ni imyitwarire y'umuyobozi. Ukabona muntu ikindi kintu umuntu yakwibaza dusoza ko umuntu yarasanzwe ari umuyobozi mukorana ari umuyobozi uzwi kuki yagiye gushakwa amasaha y'igicuku ariko inzego nawe bashobora kugushaka bitewe n'icyo bagushakira inzego z'umutekano zifite uburyo zikora kandi zikora nazo zubahiriza amategeko ntabwo bamutuyeho urugi barabimusabye arabyanga abyanze baramutegereza nk'uko amategeko abisaba mu gitondo bagira gute bamugaragariza ibyo bamushaka kimwe nawe nk'uko ashobora kugira icyo bagukeneye bakaza bakakureba byose bipfa kuba byubahiriza amategeko. None byumvikane neza ko ntabwo wari uhari wowe njye ntabwo nari mpari muri iryo joro njye naramuhamagaye kugira amubwire icyo umuyobozi wa sitasiyo ya Kigali amushakira yanga kunyitaba inshuro nyinshi namuhamagara rimwe igasona ubundi yarimo ahamagara ahandi ahubwo abahamagaye karibo bambaza akanyarutoki bimeze gute z'umutekano zimushaka zimukeneyeho kumucukuzirwa zibe bw'amabuye y'agaciro y'akajagari arabyanga. Barayamusanganye amabuye y'agaciro barayamusanganye bamusaka icyo gihe mwabibaza bamusatse kuri sitasiyo numva babasobanurira.